Nshuti muteze amatwi Radio Rwanda namwe bakunze ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorere ndamutsa rya RBL ryabateguriye igice cya gatatu cy'umukino witwa Mwarampemukiye, wanditswe na Kubwimana Serafina, unonosorwa n'itorere ndamutsa. Ubwo duherukana umubyeyi yubarutse yari yahungabanye amaze kumenya amateka ya Dushime, naho Nirere yari amaze kumenya ko Jacqueline wamureze yitanye na wabo ari wenyine umubyara. Bakobwa bakiri bato, namwe basore, hari icyo mwabashije kumva? Ese ni byiza kuzatera umuntu inda ukamuhemukira utaretse n'umwana uzavuka? Ese ni byiza kuzabeshya umukunzi wawe kutabyaye kandi uri umubyeyi? Ibisubizo nimwe tubitezeho, reka mbareke mwiyumvire. Burya bwake bigeze ahadushinga. Umva barenda gukanguye Nire. Sinasinziriye ijoro ryose, naraye ngusura hano mu cyumba cyawe. Nari mfite ubwoba bwinshi. Umuntu nageze inanga muhamagara nzika ari njyewe ugiye kukubwira ibibazo byanjye, ukangera hari wowe warembye. Urakoze kunkangura ubwo dushi. Nta kibazo. Nubwo numva meze nk'igishushungwa neza neza. Niba ubwonko bwanjye bugikora cyangwa bwarahagaze, Nire. Uko meze niko nafashe urugendo meze. Naje numva ntatekereza neza. Hashiraga akanya gato nkikorongo numve ko ari njyewe. Natunguye no kugera ino nsanga ibyambayeho bisa n'ibyakubayeho. None se dushi, ubu byagenze bite ngo njye nawe duhuze amateka? Byarikoze mukobwa mwiza. Gusa wibuke ucye ko mama wawe yakubereye umubyeyi. Sinavuga ko atakubabaje, ariko bitandukanye n'ibyanjye. Uwawe si inyamaswa nk'uwanjye. Cyakora koko nibe nange disi yabuze imbaraga zinjugunya ahitamo kubeshya ngo ndere. Ariko ntibikuraho icyaha nkuriye cyatumye nkura ntiyize. Nzi ko mukuru we n'umugabo we ari ababyeyi banjye. Nibwo menye impamvu bagiye kugenda kansigarana. Nire. Niyo mpamvu uvuga ngo wowe mama wawe ni umubyeyi. Yarakureze. Njye ko yanjugunye ndagahinja. Uratekereza agahinja ariko Nire? Katashoboraga kugira icyo kimarira. Kugenduka katahari yakarira, umva bitandukaniye no kunyica. Icyo yabuze ni imbaraga zikunika cyangwa ngo zikujugunye mu musarane nk'abandi njya numva. Nguko. Ariko yagusize naho nta mutekano wari uhari. Washoboraga gupfa, ariko Imana yarakurinze dushi. Uriho kandi uri umusore mwiza. Ndiho ariko si byo yashakaga. Niyo mpamvu kumubabarira bitari hafi ahanire. Umugabo warampamagara navugana nawe kabiri. Ikiniga kikamfata kuvuga bikananira. Yo dushi, ndakumva. Imana yarakurinze. Nyogokuru wawe yarakureze kandi akurera agukunda cyane. Mu by'ukuri urukundo rwa mama wari ukeneye warubonye muri nyogokuru wawe cyane. Ndagusabye usihangane ushake umwanya uvugane na mama wawe umenye impamvu. Nire, ndakumva. Aho nakuriye iwacu mu cyaro, nabonye ababyeyi benshi b'abakene basaga kwa nyogokuru gusaba ibiraka ngo babone icyo baha abana babo. Ukabona umubyeyi yaronse umwana ibere nta n'icyo akuramo kubera ko nawe ubwashonje. Ariko atarajugunye umwana we. None ni iki mama yambwira koko? Ni iki yansobanura ku buryo nacyumva? Icyo nibuka ni uko wifuje kubona mama wawe, kandi buri gihe wavugaga ko ushaka kumenya icyatumye akujugunya. Ibyo nibyo navugaga ntaramubona. Ngo mbona ukuntu ari umugore w'igishongoro we n'umugabo we bakiriye mu mahanga, bafite abandi bana babyaye bakabarira. Umva Nire, iyo mutekereje byonyine numva ikintu cy'urwango kizamutse mu mutima wanjye. Dushi, umara ntiwongere gukambya agahanga gutyo. Mbabarira niba umubabaro uri mu mutima wanjye uhinguka inyuma ukawubona. Kandi ko atari ko nsanzwe se Nire. Mukanya ndahamagara umukozi wo mu rugo ajye mu cyumba cyanjye azinga kitwa kanjye kose ndegera iwacu nterura ibyanjye. Ndagaruka muri hoteli mpararira ijoro, ariko nshakishaho nzakodesha inzu yo kubamo. Niko Nire, karama waje tukijyanira iwacu mu cyaro. Inzu yanjye ni nini cyane kandi ni nziza. Amafaranga nakoreraga niga nayoherezaga bahansigariye bakayikoresha, kuko mu buzima bwanjye numvaga nzaba iwacu mu cyaro nkaba ariho nkorera, nkaba hafi y'abantu bambaye hafi. Nkwereka amafoto yayo se? Wikwirirwa uyinyereka dushi. Urabizi sinakwemerera kujyana nawe. Mfite akazi ntareka gutyo. Ikindi sinzi uko wahinguka iwanyu mu cyaro uzanye umukobwa ngo mubane mu nzu gutyo gusa. Nire, karama, uri umukobwa nkunda, ntagomba kujyana iwanjye gutyo, kuko nzahakujyana witwa uwanjye.
urumva neza ndabyumva nagukunze ntazi ko duhuje amateka none ubu mbimenye rero rwikubye inshuro nyinshi ntabasha kubara ndagushaka iruhande rwanjye ugomba kubanza ugatuza dushinga ukazasubira kuzana diplome yawe ukaza ugashakisha uko utangira ubusima ntiwibwire ko ugeze nawe uhita ubona akazi akanjye karahari kuko ntegereje diplome ubundi nkinjira mu ipigano ariko ntacyo nakora narataye umutwe sinzane diplome navunikiye tubanze dushaka uko dukemura ibibazo dufitanye n'imiryango yacu tubone gutekereza ubuzima bwacu buri imbere ibyo nibyo kuko ukomeza ubu nkubwiye ngo urukundo ndarutekereza naba nkubeshye uri mukuri mukobwa mwiza bisaba kugenda ukina futa ya biracyameze kwa kundi mukecu se tubigenze dute ko wamuzanye bakubwira ngo nagere nangaha bizagabanuka akabarushaho kuremba ere ku muganga nawe nta kindi akora aragenekereza we yarambwiye ngo ubwo wumva uwo mwana we ari mu Rwanda mujyane ngo nituhagera ashobora kuzoroherwa mwana we kubona umwana wanjye ameze kuriya birancengura umutima ni mwe ubu kuki bitimukiye kuri njyewe ko ari njye nyirabayazana erega umuntu wavura ubaruta ni umuntu umwe ni umuhungu we kandi yarananiye neza neza wandangiye uhaba nafuta nkagenda nkamupfukamira nkamusaba imbabazi nafuta ahari uhazi ngo njyane na mama tumutakambire ni ukuri ibyo murumuna wanjye yakoze nitwe tubifite mu ruhare runini rwose awana nanjye simpazi mpamenye rwose nanjye namusaba izo mbabazi ubaruta wanjye rwose arancika ndeba kandi byose kubera mwebwe uko muri babiri nyagasani wambabariye rwose ko yarengagize ibyaha byanjye umwana wanjye akakira nafuta mbabarira ngo usabye imbabazi nigiye mubi wategetse murumuna wanjye guta umwana we nuvuga ko utazamwemera afite uruhinja kandi wansabye kuguhuza n'umukobwa witonda nafuta hari muganga arakurembuza mama ubu tubigenze dute koko ndeka mwana uzi kubona umuntu mukuru afata imyenda akayizingazinga agaheka ngo ni umwana akagenda yihoza ngo ucecekere umwana wanjye koko ndeka ni mwiza we ndeka rwose iyo ntakumvira mwana wanjye ubu murumuna wawe ntawameze kuriya uri ahetse buriya ngo niwe wa mwana we yasize arira disi ubundi yari yaramubuze yamaze kwiyakira agize ngo aramubonye aho gukira asubira inyuma mana yanjye koko wahamye njyewe nyiri ikibi ukabarira umwana wanjye ubuse dukora iki kongera akaba muzima ubu dukora iki basi tumugurire igipupe kiri n'abari cyo azajya aheka aho guheka imyenda yazingazinze umva mbese igipupe se ni umwana we twaba tumuzaniye icyamufashe nta kindi ni ugushakisha umwana we tukamusaba imbabazi tw'abanyabyaha maze akamuba hafi niwo muti nta wundi ariko mama nawe urumva byoroshye koko guhinguka imbere y'umwana w'ubaruta mama tukavuga ngo nitwe twakuje mana yesi n'ijuru mana watu none se ubu tubigenze dute koko simbizi keretse imana yonyine aye kamana njyewe nyibagirwa wambyaye sitazana ahubwo ari wowe utinya kukirirwa usebya mu bantu bose niba urugo rwawe rwarakunaniye kubera uburaya bwawe kuki ushaka gusenya indaya ni wowe sugira indaya ni wowe kuko kareba gusa wese urareba ute akantu k'agakobwa nako kakagore kashatse umwana akabyaye namaze kandi ibi birahuri umenye isugi umenye ko urava ahangaha ubyishyuye urava ahangaha muri uru rugo ari uko wishyuye ibirahure by'inzu umenye nta soni wiha kunterera urugo kugenda usebya mu bantu bose ngo naragusenyeye si umunwa wawe se umunwa wanjye si iki ninjye wagusenyeye cyangwa niwe wisenyeye utarabwije umugabo wawe sugi mvira mu rugo nawe ahangaha cyangwa umunwa wawe wakurenze uvangaho usumbana reka nzaruhu yewe ntacyo wantwara rwose
Ubwo rero ishyari ryarakurenze ryarakumaze kuko nifitiye umugabo muto. Niba umwifuza se wazashatse undi n'ubundi ko bizwi ko Kalisa agiye kuguha gatanye. Waje hano muri umwe iki wa mugore we? Waje hano umwe ibi? Ntabwo bikureba ibyo namwe byose. Shizirungu arakwanze, Kalisa arakwanze, umwana we byarakwanze, ingaruka z'icyazi kugeza none utangiye kugenda uvuga ahantu hose ngo wagusenye. Nyiricyaha yiruka nta umwirukankanye di. Ninde nabwiye ibyawe? Ninde nabwiye ibyawe? Cyangwa kumbwa umujyi w'amaguru burabizeza gabanye tugambo abo wabibwiye barahari kandi n'ubu none ahangaha nshatse nabahamagara bakaza bakabigushinja. Ndavuze ngo mvira mu rugo rw'umugabo wanjye n'umwana wanjye ntabwo bikureba. Nutava ku neza urahava ku nabi. N'ubundi nazize kukwirukira nzi kuri uwo muntu. Ngo sindi umuntu Jacqueline, ngo sindi umuntu. Uri umugome mubi wa mugore, uri umugome mubi, uri umunyeshyari, uri gataranya. Ndumva nakuniga sugi. Ariko Jacqueline uretse kwisararanga urumva nari kugwishira nkareka Shizirungu wari ufite ikibazo cyo kubura urubyaro. Yaramaze wowe ko wari warabyaye abandi bana udakeneye kumenya umwe afite kuki wikunda. Nagushimiye rero warakoze ngaho dore umuryango nguriya mvira mu rugo sugigira vuba vuba. Jacqueline ndagiye ariko ninongera kumva imbungana muri ako kanwa kawe. Nzagaruka nkwesure nabwo nzagasukamo amakara yaka ibyo wivuga ntukavuga. Ariko wowe noneho uravuga gusa uretse gato kavuga idahiye. Oya uretse gato ndetse gato si iki niba ushaka ko uyu munsi nkumennye amazi akonje nguha agasopo. Uzibeshye wongera ukoze akarenge mu rugo rwanjye nzakwereka wanjye ndari nyabutongo. Ikindi kandi ugenda uzi ko ejo uzitaba kuri polisi ukisubye ibirahure by'inzu yanjye usize umennye wanshinzi we. Ishinzi niwe wambwa akazi we siki. Ariko Jacqueline ziba wagomba nze kugira kuzana amazi ashyushye uzareba na njye nawe wajya kuyanga wambwa ashuwe genda mbwira mbese ni wowe nta soni. Yewe uwabitangiye kera yaragaragaye di mbese imenye indi mbese imenye indi. Kuri hano wenyine kwa muhawe. Muhawe yampamagaye nuko ndamwitaba. Kahore ko muri mwenyine hano se muhawe muzehe wa hano yagiyeye ese kutica ahubwo aduhata ibibazo dushinzwe. Abantu nzi hano ntabo mpasanze ahubwo mpasanze Muzehe Camille kandi ubundi aya masaha aba afite abakiriya benshi none iduka yari ikinze yizira hano nta ndayambaje ntabo hari. Aha ndayambaje aya masaha hano mu rugo dushinzwe yagiye gukanika imodoka za rubanda da si we wamuhinduye umukanishi se. Ariko reka nkubwire dushimye. Ndakumva Muzehe warakoze cyane rwose. Narababaraga iyo nabonaga uriya ndayambaje ari ku gasatere arimo aranywa inzoga arimo aranywa itabi. Yewe ariko urebye ubu ngubu wamuhinduye umuntu yagize neza. Muzehe nta n'imbaraga byantwaye ariko naramuhamagaye ndamusengerera turatahana turararana. Izo yanyuye rero zimushizemo mu gitondo ndaterura ndamubwira nti rero ndayambaje uransebye kandi birambabaza cyane kubona njye nawe twarasangiye ibere turi abana kaba ndangije kwiga kaminuza afite impamyabumenyi y'ikirenga wowe ukinyana yimbwa hariya mu isantere. Ndongera ndamubwira nti ndayambaje rero iyi santere nakuze nyipagasirizamo nza gutwara imizigo ku igare buri munsi w'isoko. Abo nabonaga ari abasore bameze nkawe icyo gihe buna abasaza b'abasinzi badashobora kugira icyo bimarira cyane rwose. Urumva nsohoza mubaza nti none se ndayamba urashaka kuzasaza urimbwa koko? Yewe yaraje arabimbwira ababaye cyane arambwira ngo dushime arankorogoshoye mama. Nahise muha umukoro rero wo gutekereza icyo yakwiga akagishobora vuba na bwangu. Nisubirira mu kazi kanjye kera kabaye numva arampamagaye mwereka n'umuvandimwe wawe ndayambaje umukoro wampaye ndawurangije ndashaka kwiga ubukanishi. Naho nguko yagiye kwiga ubukanishi Muzehe Camille ntangiye kubona ko ibyo wasezeranyije uzabikora dushinga urumani zamfasha. None se ko ntako nari naramugeze yari yananiye mwa bantu mwe abantu basangira ibere umwe abatera imbere undi aransabirize koko. Nanjye byarambabazaga muhaha gukurana na ndayambaje yigira intakoreka kandi bavuga ko twasangiye ibere rwose ariko humura yarahindutse. Yarahindutse rwose. Nzabyezera mbonye nzaniye umukazana hano dushe. Dushe. Mbica ababyeyi baba bashaka cyose. Njye ariko gahunda ndayifite kandi bitari kera. Yego sha. Ariko rero umubyeyi wanjye muhawe mbwira icyo wampamagariye mfite gahunda yihutirwa. Ufite gahunda yo kuvugana nawe se? Ndi se kandi Muzehe Camille. Amfata.
umukazana nyine ufite gahunda yihutirwa se ni iyi kuri muri weekend ukaba waje wanyu ndaje muze kami reka mbayobore neza umenye hari bahayobewe muze kami ni ibiki ni bande muhawe agiye kuyobora avuga ngo bayobye wewe adoshi urakumva muze aba bantu rero ntubazi ariko bo barakuzi nyine ni wowe bashaka njyewe dushime murashaka ko mbafashe iki dushime mwana wanjye aba nawe mu muryango wawe baje ntabagushakisha basanga udahari ndabakira turaganira numva sinakwihera nibazo bafite mbashyira muze kamire nawe baraganira yego rwose ngo ni umuryango wanjye umuryango wanjye ugenda ute njyewe ko umuryango wanjye ari nyogokuru wanjye akaba atakiriho undi muryango ufite kare we muhawe na muzehe kamiro undi muryango nza akaba ari nirere umukobwa nakunze uwundi muryango utumutse umuryango wawe mwana wanjye dushime rero mwana wanjye ndakumva muzehe ndabizi ko mu byo watojwe rwose kuba abakuru birimo no kwihangana nabyo birimo si byo se ariko ibyo byo umuryango se ndo tuzo bategye amatwi rwose bumve mama wakwihanganye kuko umuntu watangiye kurira dushi muri mama wanjye nkaba mukuru waruta mama iryo sinashinjaka cyo garuka dushime mwana wanjye garuka dushi garuka mwana wanjye garuka rwose uhawe ndakumva uwe nuvuga ngo mwana wanjye zitawe yego kuko watumye ntapfa ntishwa n'inzara uhambyaye yari yansigenye ku muryango wo kwanyu gukuru wangiriye impu watangiriye ushyira ku ibere ndisangira n'uruhinja wari ufite icyo gihe mwana wanjye ntubumve ihangane ubaruta mama wawe se wowe uhangutaye ni njye banyogokuru wawe gito wari mbabarira ubaruta mama wawe ararenga ni njye nyokowanyu gito wafatanyije na mama kumukwambura turaguta nukuri nta bushobozi yari afite bwo kuturwanya ngo tutaguta nukuri yabayeho hari na gutekereza dushime mwana wanjye ndapfukamye rwose dore nkubise ipfukamiro hasi mwana wanjye ari mu ivuriro rivura abarwayi bo mu mutwe hejuru y'ibyaha byanjye nakoze we ndagutakambiye niwe wenyine wamugarurira ubuzima mu bantu ariko kuki mwabikoze ko nari uruhinja nari mfite ikihe cyaha niko reka mbabaze nari mfite uruhe ruhare mu kuza kuri iyi si ntabwo rwose kuki mwampemukiye mugahemuza mama wanjye tubabarire nanjye ndashaka ko umugore wawe akirana kuri mwari nk'uko wagerageje bikava kure ariko ukamwita mama ariko koko mwari ese na mama koko ubu nzarishobora kuri iyi myaka mfite ntarigeze ndihamagara dushime ndakumva mwari ubaruta ni nyoko nibyo yarahemutse nako yarahemujwe warabyumvise ko atigeze na rimwe akwanga nanjye ni ukuri birambabaza cyane kubona ameze kuriya ngereranya n'uko nari muzi mu rugo rwanyu nkaza akanyakira neza aseka ndamwibuka amara iminsi ntagera naza akankingurira akampobera cyane yarangiza akamfata ibiganza byombi asekera ambwira ngo nari ngukumbuye dushi nanjye ndamubwira ngo nari naratwawe n'amasomo no gushaka amafaranga ubwiza yari afite icyo gihe bwaragiye yarakubanye yabaye nk'umukecuru ufite imyaka myinshi ubundi nuko atabashije kubisobanukirwa uwo waruta yamenye ko uri umwana w'umunsi wa mbere uzi wacu nibyo waragiye asigara ambwira ngo kuriya mwana akiri hano numvaga umutima wanjye wishimye akaba agiye nkumva urijimye yageze ubwo anyinginga ngo nzagusabe kuva mu kigo uze wibere iwacu mubwira ngo utabyemerewe kubera amabwiriza ugenderaho arebana no kwiga n'akazi ufite mu kigo niba kumwitaho ari cyo cyatuma kira nzabikora mwari kuko nanjye nkeneye kumva ko yongera kuvuga mfite ibibazo byinshi ngomba kumubaza ibyo mbwirwa n'abandi nkeneye ko abinyibwira wowe wowe wanyibyariye dushye ndakumva nanjye ubaruta yarambeshye
menye ukuri naramurakariye pe ariko nifuje kumenya icyami mukoresheje sanga siwe ndamubabarira mufasha kugushaka turakubura imana rero yarakutuzaniye winjiri wacu uwo wacu kandi n'ubundi wari uwacu mwari ndakumva mfite umwanya muto ariko nzajya ngerageza nze kumuba hafi ikindi kandi ufite ababyeyi babiri na sokari rekera utavuga uwitwa data ndakwinginze uko biri kose ariko niso azarorere kuba we none n'iteka ryose niko nkubwiye kandi data yaranyanze arabingaragariza akanuka ngo ndi mayibobo yatoraguye na nyogokuru kandi rero watumye njugungu afite ijisho yandebaga iyo yasanganaga na nyogokuru nkibwiriza ngahunga nakuze nibaza icyo namukoreye gituma nyanga ntazi kari data mvuye mubwira rero dushime ndakumva mwana nibyo kuko warahemukiwe uhemukirwa n'ababyeyi bawe bombi abizi nawe rwose nanjye ndabitekereza iyo nkura numva ko bantoraguye umuntu wa mbere nari kurakara ni mama wambyaye undi ni data bambyaranye urabyivugiye ariko reka nkubaze dushime ndakusubiza kandi usubiza mbwira nta bana barezwe n'ababyeyi babo batameze nka dushime uyu munsi ubwo se icyo kibazo kigamije iki koko mwanya uwe nsubiza nta basore uzi muri mu kigero kimwe barezwe na se na nyina bafite ubushobozi bwo kubabonera ibyo bakeneye byose mu bwana bwabo batameze nka dushime ndabazi benshi cyane hari n'abo twiganye bari muri cya kigo ngororamuco bishoye mu biyobyabwenge byarabishe nta ntego bafite ejo hazaza dushime rero uko wabayeho kose byakugize umuntu w'umugabo wakuze uri hafi ya nyogokuru wawe uhora arwaye ukumva ko ugomba kumurwanaho ngo abeho nawe wirwaneho ubeho ukuntu umwana witonda uzi ubwenge suko kandi hatari abahuye n'ibibazo nk'ibyawe nabo ntibabyitwaremo nk'uko wabyitwayemo gira imbabazi dushyire babarira ababyeyi bawe umva mwari nakubwiye ko mama nzagerageza nkagenza kumureba rwose umugore wawe nzamufasha gukira uko nshoboye ariko ibyanjye na data byo byihorere ngiye nzakubwiza icyo wamugore we nkubuje gukora iki mu cyumba cyanjye Kalisa rwose aho bigeze gatanya ushaka ndayemeye aho kugira ngo dukomeze tubane mu nzu nk'abanyamahanga aha ntiwumva se ahubwo ngaho ubu none mpamagara avoka wanjye uravuga ko wabyemeye kari ndemera ko nahemutse ariko nawe nuko warahemutse Jacqueline njye narahemujwe sinahemutse kandi ibyo wankorera rwose n'ubu ngubu biracyanjye sinabyitura umwana ariko warambabaje kandi sinzabyibagirwa uwo mwana rero n'ubugifata nk'umwana wawe niwe unzanye ahangaha mu cyumba cyawe weke nijese niwe wakubwiye ngo uzinduke untera mu cyumba cyanjye naguhungiyemo urabizi yarandakariye ariko yarampamagaye ambwira ko adushaka mu rugo twembi ku mugoroba kuko ngo afite umushyitsi aza kutwereka aha kuki atanyihamagariye ariko ubundi telefone yagiriye hehe nijera ubwo nawe wayitaye wikwirirwa ushakisha wo cyushakisha urushinge ajya shaho nayitaye ndahibutse nta handi ni mu kabari ubu se ko kuzajya ugura telefone buri cyumweru kari ibyo ntibikureba wa mugore we ariko Kalisa mugabo wanjye ko mbyemera nakosheje wambabariye ko imbabazi zawe zizatuma n'umwana wanjye mbabarira zatuma uwawe kubabarira ariko uwanjye ntazambabarira rwose Jacqueline niyo mpamvu ntasunguhaye kari mbabarira nzakora uko nshoboye ngufashe gusaba umuhungu wawe imbabazi nzi ko ntazo yampayewe yaziko kandi n'umugihe naramwanze ndabimwereka ariko arandenganya sinigeze mbimenya ubarute hari agakobwa k'akanyeshuri keza ntari kwitesha icyo gihe ariko ibyo kubyara nawe ntibyari muri gahunda pe yewe niba ari ukuzitwara imbere umuhungu wawe ntimuzashobokana none sinzamubeshye Jacqueline ni ukuri nta gahunda nari mfite yo kumubyara na nyina narabimubwiye rwose akimbwira ko atwite ntamubwiye ngo najye guteka imitwe ahandi rwose rekeraho rero kari rekeraho ibyo si ibisobanuro waho umwana watereranye unabizi ko ari uwawe ko wari ugize amahirwe yo kumubona iwanyu wari kumufasha ariko ntiwabikoze ariko numva umushyigikiye ndamushyigikiye rwose kuko yarahemukiwe none uwamuhemukiye ntashaka kubyumva hari ikintu umwana akenera ku mubyeyi kitari umugabane
arawufite n'uri mu mitungo ya data na mama bashatse. Ariko kari nubwo nyimbabazi bwose nawe nturi umuntu uri inyamaswa mbi. Kuko buriya waratinyuka gukaburana n'umwana wabyaye ubizi neza kari wawe ugashaka kumwirukana iwanyu. Ndakwiyamyije kari ndakwiyamye. Aha ndo umunyabyaha kuri nirere ndabyemera ariko sinatereranye umwana wanjye sinari kubasha gutandukana nawe. Byose nabitewe nawe wavuze ko utarera umwana utabyaye. Urumva utanashaka umusore wabyaye. Kandi uzi neza ko wabyaye Jacqueline. Ikiri ntajyamye nari mfite kuri ya mwana ruwanjye. Kari tubyihorere tubyihorere twembi turi abanyamakosa. Nicyo nari nje kukubwira uranyumva. Umwana aratuzanira umukunzi we rwose. Kari ugerageze uki mu maso ngo kagira imana we umukota ducisha mu ijisho. None se mukunzi wanjye nkore iki ngo uceceke koko? Ntacyo wambabariye ugasubira najya kwimanganya nkabyibuka. Amarira rero ni njye wakayarize niba ariko narize menshi ndi umwana sinzi niba yarakamye cyangwa niba hari umunsi nzayaririra rimwe. Dushe ndakumvanire njyewe nawe ijuru ryatwituye hejuru nuko isi n'imbere itagize hirya ngo yasame itumire twigumire munsi yayo. Sinzi impamvu wavugaga so Kalisa simbihuze n'uwunzi witwa data. Koko tubyarwe n'ababyeyi gito dukurikirane kugeza mu rukundo. Ariko njye ntacyo bimbwiye nire ntacyo bimbwiye rwose. Ndagukunda kandi nzakomeza kugukunda. Tushi ndakumvanire nanjye ndagukunda. Urakoze n'ukuri ariko urukundo rwacu ntirwakomeze. Uvuze ngo ukinire uvuze ngo Dushi ndakumva Kalisa ntiyambyaye nta n'isano y'amaraso mfitanye nawe ariko ni data. Niwe nakuze nita papa yandeza nkunda nk'umukobwa w'imfura nke. Sinzareka kumwita papa kuko wamuhagarika hariya akahagarika na Shizirungu akambwira ngo twereke so nakwerekana Kalisa. Nesenire kara kuba yarakureza gukunda umwita so bihuriye he n'urukundo rwacu? Nge ndabihuza cyane. Ntega amatwi nire uramenye ibyo uvuga nge sinshaka kubyumva. Urabizi ndagukunda naguhaye urukundo rwanjye rwose. Kwitwaza Kalisa data w'umukome wasaga kwanyu gukuraza ngo no kunuka. Urumva twahuza dute mu gihe kuri wa Kalisa ari umugome kuri njye akaba umubyeyi nkunda. Ntega amatwi nkubwire rero wari ukwiye kumubona uko umubona kuko niko ari. Ibyo yankuriye birabigaragaza. Kalisa utarangiriye imbabazi bakintwite ntazingirire naravutse ntanazingirire maze gupfusha nyogokuru. Urumva koko ari umuntu imanza nahoragamo mwe mwiga ntuzizi. Ndasize dushi none kuki wumva ko ari umuntu mwiza? Nuko yangiriye neza. Mvanire uramukendagiye. Oya oya we ugenda ugenda urakora icyo dushi. Gerageza kunyumva rwose ishusho ya Kalisa ufite siyo mfite. Ariko nire ushaka ko iyo ufite ariyo ngira kandi nanjye ifite iyanjye. Yakwiyeretse ari mwiza njye nyiyereka ari mubi uranyumva. Akanyita mayibobo ikinyendari wabo bajugunye nyamara ariwe nyirabayasa nawe ibyambayeho byose. Ndushi ndakumva rwose ariko nanjye nyumva. Numva nire ndakumva cyane sinabujije Kalisa kuba so mwiza ariko wimuzana mu rukundo rwawe. Byanze bikunze araruzamo kuko ni wese wakubyaye akaba data wandeze. None urifuza ko bigenda bite? Ndushi ndakumva ndagukunda pe. Urabizi uru rukundo rwanjye rwa mbere ni umuti usharira ariko nkenera tumwe mu bawo nka sindimo. Dushi mbwira ndakumva menya ko Kalisa papa wanjye ariwe papa wawe. Nahise mbona ibyacu bidashoboka. Ariko uyu mukobwa ni muzima ra niko nire karame uri muzima cyangwa wataye umutwe? Ibyacu ntibishoboka gute koko? Gerageza kunyumva dushi ndekura nigende nire ndekura nigende. Ese wibutse na yasombe muko uramenye utayisiga kandi uzi ko murumuna wawe ayikunda cyane.
Tumva ibyo nagombaga gupakira byose mbirangije mama. None hiva arize nayifunga. Maze nubwo muri umuntu wawe atabasha kuvuga, usakirageze kumuvugisha kuko arumva. Mama, kujya kwa murumuna wanjye byantera agahinda kenshi. Ibyo mwohereje nzahamagara umugabo wifata wimushyire. Nyamara kumuba hafi nibyo byiza nimwe. Mama, aho nahereye nivanga mu buzima bwanyu. Rimwe na rimwe ngakora n'amakosa nibwira ko nagize neza. Ubu noneho njyanywe no kumenya ubuzima bwanjye bwite. Nabyo nimwe. Naho simenyere gushobora no kutaba n'uwo mugabo kuri iyo myaka yawe, ariko kibyarira kana. Kwitimye mwana wa. Wa muzara vutaracura ahubwo ku myaka yagiye. Mama, hari byinshi utazi ku buzima bwanjye. Byabana byihurije. Ereka mwana wanjye humura singushyireho amakosa y'ibyabaye kuri murumuna wawe. Kuko ndabizi wamushakiraga ibyiza. Wamurangiye umugabo mwiza aramukunda cyane. Mama, ubundi kuki utambajije impamvu namenyanye na Naftali ari umusore mwiza ufite n'amafaranga, ntaba ari igihwana nawe. Twigeze kubivugaho mbona urarakaye cyane ariko. Umbwira ko tutita ku buzima bwawe, ko ngo nkunda murumuna wawe kuruta uko ngukunda, ko ndaruca ndarumira. Sinongeye no kwibaza impamvu udashaka umugabo ngo mugumane nk'abandi. Hari ukumva gusa ngo uri kumwe n'uwibunaka none mugatandukana, ugahura n'uwinyanaka gutyo gutyo. Yewe, ndabisubiramo ntiwankunze kimwe na murumuna wanjye mama. Oya, igihe cyose wumvaga ko ngomba kubitangira. Ubivuga utyo nimwe. Mama, uko navuye nkagira mu bihugu by'amahanga urabizi. Waretse kugira icyumba za nimwe. Mama, mva nkagenda. Nari ndambiye kutaho kantunganya. Ngo narangije kwiga, none sinshaka akazi kandi naragashatse nkakabura. Ukanyuriraho tungana bamaze gushaka abagabo nkaho nari kumwiha. Ni mwiza nabonaga rwose utabishyiraho umwete wa mwana wanjye we. Nabonaga bo mwiganye bakabona wukira aho ngaho. Wabaguze inzira banyuze mu singo bakabone. Oya. Mama, nanjye murumuna wanjye ndamubabariye kuko ndamukunda n'umuvandimwe wanjye. Ariko wabaye nk'uwabyaye umwana umwe. Ikibaye cyose ubaruta wa iki? Ikibaye cyose umwana wanjye ubaruta. Nkaho ngiye utambyaye. Ni wowe ubizanya nyemerera nkubwira ibyanyambuye ubu muntu. Uti kintu mwiza mwana wanjye. Nigeze nkubwira ko utari umuntu koko. Mama, navuye aha ngaha hari umugabo ushakiye ibyangombwa byose byo kugenda yakoresheje amafaranga ye bwite. Kandi uwo mugabo twarajyanye. Cyagiye kugira umugore we nimwe. Yangira umugore we ntancuruza. Ibyo mwiye niba ikindi mwiza we. Ni ukuri ko ibyambayeho mbitse imyaka myinshi mama. Ubyumve ko navuye aha ndambiye kunyita umunebwe. Nyamara urataha ugasanga nakoze imirimo ya hano mu rugo yose. Ndambiwe kumbwira ngo imyaka yagiye abo tungana barashatse. Aha mu rugo narakoraga pe. Ariko kuko nta mafaranga ninjizaga, wabonaga ntari umwana. Nanjye ndayakorera ndanayakoherereza ndanezerwa. Ariko yabaga avuye mu buzima bwanjye bwapfaga buhoro buhoro. Yewe Mana itabara we. Ariko nuko wabaye nyabu. Kugira ngo uwo muntu nzamucike sinabivuga ngo mbirangize mama. Icyo nakubwira nuko impamvu nahuje Naftali na murumuna wanjye ari uko mu biganiro byanjye nawe yambwira ko akeneye umukobwa uzitwa nyina w'abana be. Kandi mbizi neza ko mu buzima bwanjye ntashobora kuzabyara. Nimwiza ibyo nibiki umbwira koko? Nibiki umbwira wa mukobwa we? Urekera. Mama, ibyo nkubwira ni ukuri k'ubuzima bwanjye. Mu bakobwa bacuruzwa ntawe yemerewe kubyara. Kandi mu bakiriya ntibuze adashaka gukoresha agakingirizo. Iyo wibagiwe gato kunywa kanini uba wahawe ngo udasama, ugatwara inda bayigukuzamo. Watwara inda bakayigukuzamo ku buryo benshi barangirika. Ntabwo gishoboye kuzabyara. Nibyo byambayeho nawe. Mwiza we, mbabarira mwana wanjye we, mbabarira ndatakabye, mbabarira we, mbabarira ni mwiza, mbabarira koko we. Mm-hmm.
neza ko se wiwe dushiko nsanze wivugisha na mahoro ubukira ngo se nivugishaga muzehe kami tutarengwe nyogukuru wanje niwe navugishaga ayiwe mwana wa uravugisha ifoto se ngo igusubize iki koko muze ndayibwira nkaruhuka kanyuma rero ndakumva muze narinje kukubwira ko samwe twatumirije abana babakene zageze nibyo kandi niwe ugomba kuza kuzitanga rwose muzehe kami ndagusabye rwose izo nkweto genda uzitange sinshaka ko hari n'umwe muri bumenya ko ari dushime waziguze kubera iki dushime muzehe kami ubyukuri ziriya nkweto niwe uziguze kuko yataba wowe dushime ntiyari kuba uwo ari uyu munsi ngo abashe kwibuka abantu bameze nk'uko yari ameze akiri umwana ariko ibyo bintu sinabikoje dushime mwana wanjye nakubwiye kukumeza uku nguku ari ukubera imana n'umuhate wawe wagize sibyo rwose ntega amatwi nanjye nkubwire ikayi n'ikaramu nabihabwaga nande iyo nabaga nayibuze nyogukuru yararwaye ufata icyemezo cyo kugura inkweto zaba no mu miryango itishoboye natekereje ibintu bibiri icya mbere ko ababyeyi babo barwana no kubashakira ibatunga izo nkweto ntibazigure atari uko batazi ko zikenewe nkuko nyogokuru yageragezaga akanyishyurira ubwisungane mu kwivuza akangaburira sinicwe n'inzara yaba yagurishije igitoki akangurira ku gakabutura n'agapira ariko ubushobozi bukanga bukaba buke izo nkweto ntiziboneke dushime mwana wanjye ndakumva muze uri umuntu muzima ufite umutima wibuka abandi kandi icyo ni cyo umuntu bivuze ni cyo umuntu amaze hano ku isi murakoze muze igihe cyose ngifite ubushobozi nzafasha ababayeho mu buzima nanyuzemo ariko rero dushime mwana wa ndakumva muze ufite ikibazo gikomeye ikibazo urijimye mu maso mwana wa muze kami ikibazo ndagifite mu kazi se cyangwa ni Kalisa wongeye dore ko ejo bundi nabonye imodoka itambuka hariya mu gasantere uriya mwihorere yataye umutwe yaravuye kundeba ku kazi ariko sinemeye kuvugana nawe kuki dushi kuki utavuganye nawe koko muze kami sinshaka kumuvugisha kuko ibibazo mfite byose niwe mwana wanjye dushime nyumva burya iyo utababariye umutima wawe uhora uboshye kubera ibyo wakorewe babarira mwana wanjye nanjye ntega amatwi muze kami sinzababarira Kalisa n'umunsi n'umwe Kalisa wanyanze kugeza ubwo n'umukobwa nakunze anyanga kubera we byanyeretse ko nta mugisha n'umwe nteze kumusaruraho uti iki dushima wa mukobwa nakunze yaranyanze muzehe kami kandi byose ni Kalisa nta wundi simbyumva Kalisa gute se hari ubwo umuntu akubera ikigeragezo cy'ubuzima bwawe bwose nsobanura neza dushima muzehe kami ntega amatwi nyumve umukobwa twikundaniye twigana mu mashuri yisumbuye twicaranye ku ntebe y'ishuri kuva nyatangiye kugeza nyarangije turi ko twagize amahirwe nyuma yo gukora icyiciro rusange tugasubira ku kigo cyacu umukobwa yarizwe na Kalisa ngo niko bimeze umugore wa Kalisa ni nyina narengize ngo ni mushiki wawe niba ari uko bimeze nta fano mufitanye bihangayika ntayo ariko yahisemo kundeka muzehe kami ateseka ngo yakuze yita Kalisa se kandi ntazarurira kumwita se ubwo ibyacu rero ngo ntibigishobotse ibyo byigutesha umutwe dushe kubera iki muzehe uzabona undi abakobwa ni benshi ni benshi ariko sinirere nakunze muzehe kami murakoze cyane nafuta urumva umeze ute noneho utwo uraremereye cyane yangane nukomeza gufata imiti neza uko muganga yayikwandikiye kandi ukanyemerera ukajya ujyaho kabiri mu cyumweru nabyo bizashira nafuta ndashaka kugusaba imbabazi ubugaro ibiki kukubaro njye nta kibazo mfite ni ukuri nafuta ndabizi uyu si wo muryango wifuzaga umuryango urimo ibyishimo none ari wowe wari n'abana mwese muhora mubabaye byose ari ukubera njyewe ntiwongere kuvuga ngo byose ni ukubera wowe ubwo uzi icyo twifuza
Icyo twifuza ni ukukira neza twese tukishima. Umvise ubaro? Kandi umunsi wakize. Nzahantu nzabasohokana tukahamara icyumweru tureba ubwiza bwawe. Dukina, dusangira, twishima. Uratekereza ko nanjye nzishima na futa? Ndabizi uzishima sheri wanjye. None se ko numva nshaka kongera kureba ya foto. Ariko ufungiye ubaro? Wayihuriye koko? Ndumva mukumbuye na futa. Mbabarira murebe ntacyo mba. Ariko ubudakomeye. Ubu urashaka ko turaha tugenda koko? Nafuta, karame. Ifoto y'umwana wanjye niyo yonyine nshobora kumureberaho. Kuko yaranyenze kandi sinamurenganya naramuhemukiye. Aha. Ninyi ukore kukongera ukagira ikibazo turabipfa. Maze unyereke yandi ya Jeanne kudusura tutaramenya ko ari we turi kumwe n'abavandimwe be twese twicaye hariya ku meza dusangira. Ubaru. Karame. Humura umutima wawe utuze. Kuko nizeye ntashidikanya ko umunsi umwe abana wabyaye bose bazicarana nawe uri hagati yabo unezerewe. Nyuma y'icyo gihe nyine Imana niba ikintesha ubuzima nzazenguruka ahantu hose mbwira abana b'abakobwa kwirinda kubyara igihe cyose batari bitegura kuba ababyeyi ngo barere abo babyaye. Kuko nibyo byampemuje. Wakoze ibidushi kikizo n'ukuntu nimugoroba muze yari yatonganye n'abantu bamenye umucanga mu marembo yacu hagira ngo nawe aherutse kugura ikibanza na Karoli yabarenganije kuko bawumenyeho nabohereje ariko none se kuki babimenye hano aho kubimena ku muharuro wawe ko ariwo ufite hano babimenye hano kuko ariho bagomba kubaka mama mve mu nzu nziza rero umubyeyi wanjye akomeza aba ahantu hameze hatya ibyo utekereje ute dushi nabitekereje kera cyane nkiri umwana ukabona uko muzindukira mu murima wawe na muzeyi uko muvunikira abana mwabyaye nanjye kandi ukanyitaho uzi ko uretse ibyo nabwiye ko wampaye ibere niba ukuza kwa nyogokuru ugasanga nararwaye amafunzo ukamfata ukuboko ukambara ntiwari kumpandura ibyo bintu wacyabyibuka dushi njye ubwonko bwanjye bwarafataga cyane nta na kimwe ntibuka byose ku murongo ndabyibuka rwose wambwiye nabi ndamwibuka n'uwambwiye neza nawe ndamwibuka hose mvuga icyo dushi ibyo nkore birandenze pe sinigeze ntekereza ko wabikora rwose si ibi byonyine mama wanjye barakubakira inzu yawe neza ubundi bazakubakira ikiraro kugurira inka yo gukamirwaho n'umusaza dushi ndakumva urakoze mwana wanjye urakoze muhungu mwiza ikindi rero ndashaka kumenyesha ko nshaka gusubira kwiga kwiga nanone dushi cyane nziga imyaka iri gusa ariko hanyuma akazi wakoraga bigenda bite niko kanyohereje kwiga ubu wenda ndayambaje nzabagira nte koko ubu wenda ntakeneye abakazana koko dushime mwana wanjye hari icyo nshaka kugusaba guteza amatwi umubyeyi kwira rwose ni byiza ko nzirikana nk'umubyeyi wakongeje hakuba hafi igihe wari ukeneye kwitaho koko cyane rwose ibyo nagakuriye nyogokuru byose nzabikorera wowe niko nzaruhuka mu mutima wanjye ndabizi icyo nshaka kugusaba si ubwa mbere ntigusabye ntibinakoroheye ndabizi ni iki kise mama mwana wa uzagerageze uvugishe mama wawe wakubyaye rwose ndabizi usabye rimwe numva mukiri impuhwe nkumva ashaka kumwumva ariko nakwibuka ubuzima nanyuzemo nkumva ntashaka kumuvugisha rwose ndabigusabye uzagerageze kumwumva simbizi nzabigerageza uzabigerageza mwana we ariko ababyeyi bambyaye barankindikiye cyane n'ubu bakimpemukira rwose n'ubu bakiguhemukira gute dushi igihe mu cyabo cyarankurikiranye ubona umukobwa nakunze anyanga kubera Kalisa cyari bikenewe rwose bikenewe rwose mwakoze cyane ntikore ni ukuri yego mbanje kubashimira ko mwanyemereye mukampuye mugoroba ndabizi hari uwo byasabye ubwitange bwinshi kugira ngo aze hano ntibyari bimworoheye ariko yaje ngiye ntabanga nawe rwose ntumvaga ko uri buze muri uru rugo ariko ugomba kuhaza kuko hafite umwana papa ntabifate nabuze ahaza kubera umwana wawe gusa
ntacyo mvuze ariko mwana wa mama ngwino hano nyegere kandi wisurira sindira ndishimye nirere mwana wanjye sinatekerezaga kuzemera kugaruka muri uru rugo urabivuze ko wari uzi ko ntazagaruka muri uru rugo ni koko numvaga mpanze ku buryo ntahagaruka ariko naganirijwe n'abantu benshi harimo papa Shizirungu ubu ni ukujya mvuga papa nkongera yese na kuko nageze babiri ntashaza umwana we rwose ntacyo kuri njye icyangombwa ni ukunyemerera kubasubira ahagera nabihakana cyangwa nabyemera uri data kubera ko nakwihakana nta kwihakana amaraso yawe atembera mu mitsi yanjye ariko wa mwana gukoresha amagambo akomeye niko kuri papa icyo ashaka kubabwira ni uko njye nababariye imfura mama wanjye narakubabariye kuko nasanze ibyo wakoze warabitewe no kunkunda iyo utankunda wari gukuramo inda ukimenya ko ntwite ukiri umukobwa mwiza w'inkumi ugiye gutangira kaminuza utankunda wari kunjugunya ukanjugunya ukimbya ariko wemeye kubaho ubeshya umugabo wawe kugira ngo ukundure umwana wawe nzahora mbasaba imbabazi mwembi narakubabariye ko wambeshye kandi na papa nzi ko yakubabariye si ibyo papa iyo namubabariye urabizi ko ngo twari kuba twaratandukanye ijambo nageneye mama ryari ryo kumubwira ko namubabariye hanyuma iryo nageneye data Shizirungu ni iryo kumubwira ko azankenera nk'umwana we nshoboye kuboneka azahambona nta kosa ufite ntiwantereranye kuko ntiwamenye ko ndiho wanyemerera nkaguhobera mwana wanjye nakoze kumpobera nanjye nari mbikeneye papa hanyuma hari icyo nshaka kubwira papa wanjye Kalisa ndakumva papa ndagukunda cyane ukuri warankunze nkunda kuruta uko nabona gukunda barumuna banjye hano mu rugo wankunze nk'imfura yawe mbizi neza ko utambyaye ariko nta na rimwe wigeze ungaragariza ko atari wowe data nyawe sinagize icyo nkuburana iteka uzahora uri papa wanjye nkunda gusa nkunda cyane gusa nzi ko bizagusaba imbaraga kugira ngo ubabarirwe n'uwo utabereye se waramubyaye ibyo uzanye ni ibiki kuko nire reka umwana avuge Jacqueline mama igi ryahanye inyoni bitangana papa akeneye umuntu umugira inama akareka kujya kureba umuhungu wa mukanga akagenda yicisha bugufi kuko yaramubabaje nanjye kugeza uyu munsi sindumva ukuntu umubyeyi wanyerekaga urukundo rungana n'urwo yanyeretse afite umwana yahungabanije kugeza ku rwego yabikozeho mire ibyo nyine uriya musore w'ibyivangamo dufite byinshi twapfuye birimo n'imitungo ya mama wimubeshyera papa ndamuzi neza twiganye amashuri yisumbuye yose uko yari abayeho ndabizi byose hari byinshi namufashaga nk'ufasha umwana w'imfubyi kandi mufashisha ibyo nahawe na se wamuriye ibyo umwana akubwira ni ukuri wari ukwiye guca bugufi ugasaba umwana imbabazi maze igihe muhamagara simubone ariko naramwandikiye asubiza ko atari mu gihugu yagiye kwiga wowe wemera kumusaba imbabazi azaziguhe cyangwa byange ariko wagerageje kuko nzi ko nta ntambwe nimwe uratera imugana waciye bugufi ngo gusubize inyuma ndabigusabye gerageza ibyo nibyo kari nibyo rwose dukwiye gusaba umwana imbabazi ndetse n'ibiba ngombwa nzaguherekeza nari nihebye neza neza nzi ko utakije dushi yanaje mbabarira ahubwo natinze rwose naha sinahibukaga neza gutega byanyuzuye pe
Yewe icyangombwa nukuje. None rero wabiteye nge kumuzana. Ego murakoze. Nimugeza hano ndabaha kanya muganire mwiniguri. Nta kibazo nditeguye. Ariko se abandi bana bari hehe? Erega twabaye abaseribateri. Uretse muri weekend haza umwe gusa kuko abandi baba bafite akazi. Uyu mugoroba n'uwawe n'ubaruta. Abavandimwe bawe tuzabahamagara twishimira umusaruro uri buvemo. Okay. Nta kibazo rwose. Ariko noneho usigaye ukina imikino y'abantu nafuta. Kuki mfutse mu maso? Uburo. Karame. Mure kurese. Ubwo se naho muri uyu muntu wumva hano? Inde. Ni mama nafuta. Ni mukuru wanjye. Sinakubwiye ko nashaka kubabona igihe cyose umwana wawe. Wivuga byinshi. Uri ninde? Tubyifashe mudutekereze mwari. Ubaruhe. Uko suraganira gute n'umwana wawe urira? Erega nawe uramemukiye. Yanga. Natekerezaga ko ari inanga. Kandi ko ashobora kuza hano kutureba. Wirira naje. Kandi niteguye kukumva rwose. Maze rero ibyo muri bushobore gukenera byose ngibi hano. Ubundi ngiye hariya muri cya cyumba cy'ibitabo. Nimunkenera niho ndi. Ngwiki dushi. Urashaka kunywa? Ntacyo nshaka. Icyo nshaka ni ukugana nawe mama. Kandi tuza kuko nafashe icyemezo cyo kuza hano kuko nakunda. Urakoze dushime mwana wanjye. Urakoze cyane. Unyise mama koko. Mbere ntarakumenya nari mfite ibibazo byinshi cyane nakubaza nk'ubu. Ariko ubu nkubwiye ko mbishaka umutwe wanjye nkayibura ntiwabyemera. Mbaza icyo ushaka dushi. Mbaza icyo ushaka. Kandi ibibazo byose nkubwira ko mbishaka nkabibura. Gusa hari kimwe ntibagiwe. Mama, reka rwose mbikubaze. Niki wapfuye na Kalisa cyatumye kwanga urwango rukangeraho? Kuki ko Kalisa yazaga kwa nyogukuru yantukaga? Nta gisubizo mfite dushi. Icyo nzi ni uko umuntu wa mbere Kalisa yahemukiye ari njyewe. Njyewe nigaga hafi y'aho Kalisa yacururizaga mu mujyi. Niga ntaha muri famiye kuko iwacu hari mu cyaro. Yego. Mu by'ukuri njye nabonaga nkunda. Kuko umuntu wanjyanye wabo byatumye ngira icyizere cy'urukundo yanyerekaga. Kuteze yombi rwose. Yantenda ndi mu mwaka wa nyuma w'ayisumbuye ndi hafi gukora ikizamini cya leta. Yewe. Menye ko ntwite rero. Narabimumenyesheje nk'umuntu nari nzi ko dukundana. Kandi nzi ibyo twakoranye. Yego. Hari nimugoroba ku itariki 20 z'ukwa kabiri. Ariko wa gatanu sinjye mbyibagirwa. Kuko nahavuye nsa n'uwataye umutwe. Ihangana ariko. Nibaza icyo nzabwira mama wanyohereje mu mujyi kwiga. Birumvikana. Kuko Kalisa yari amaze kumbwira ko atari utera inda wenyine. Ko yifitiye fiyanse uvuka mu bakomeye. Umukuru we yarongowe na ambasaderi. Yararuma ari minisitiri. Ku buryo atamureka kubera njye w'agakobwa k'indindagizi kaje mu mujyi kaje kwiga yisumbuye. Ndakumva byari bigukomereye pe. Komeza umbwire. Natekereje kubihisha mama. Ariko umutima urambuza. Muri iyo wikendi ntaho iwacu nsa n'uwataye umutwe. Birumvikana. Funga umwuka mbibwira mama. Ndabyibuka ko yahise asa n'usaze. Agatangira kunkubita atanitaye ku kibazo mfite cyo gutwita. No kumbwira ngo washya niwe mukuru wawe yakuboneye fiyanse mu mahanga none ubungukanye inda. Mbese dushime wari mu nda yawe nta gaciro nari mfite. Wari ugafite kuri njye dushi. Wari ugafite mwana wanjye. Iyo utakagira mba narakoze ibyo banyoshyaga nkayivanamo. Aha. Babonye itavuyemo rero bansubiza mu mujyi kugira ngo bitazamenyekana ku musozi w'iwacu. Bakanyicira ubukone Naftali nari ntarabona uretse amafoto. Dushi. Ubukwe bwanjye bwateguwe na mukuru wanjye na mama njye ntwite inda yawe. Gutwita ni wowe nshuti nagiraga tuganira. Nkubyaye naranezerewe nk'abandi babyeyi. Numvise ibyishimo ntigeze kugira ikindi gihe nkikubona. Reka ibyishimo byanjye byamaze agahe gato. Ndabyumva.
kuko barambwiye ngo ngwino ujye kutwereka uwo muhungu waguteye inda. Teza amatwi mbwiza. Nagiye nzi ko ari ukubabereka cyangwa bakereka umwana nyirakuru, sinamenye umugambi wo kukujugunyayo. Mwana we. Nawumenye tuhageze. Twaratonganye cyane kugeza ubwo bansiga mu modoka barasohoka. Niko gufata ikaramu n'urupapuro nandika ibyo wisomeye ubwawe. Dushi. Ndakumva. Sinagutaye mbishaka mwana wanjye. Nanjye narahemujwe. Nubwo nahakana ko nabaye umubyeyi gito. Mama. Burekeyaho ibyo numvise birahagije. Mu by'ukuri nje hano iwawe mfite isoni nyinshi isugi. Ikibazo Jacques byabaye bibo. Bagenzi bacu twiganye bambwiye ko baje kuguhemba wabyaye. Nibwo ukuntu nge nawe twari inshuti. Nibuka ko twapfuye amafuti yanjye, ndavuga nti ngomba kugusaba imbabazi. Oya, oya, si ngombwa rwose kubisubiramo. Ibyo twavuganye kuri telefone narabyumvise. Kandi burya iyo umuntu arakaye akora byinshi bitari bikwiye. Ese navuga nanjye ndazifite. Kuko nageze hano meze nk'umusazi. Maze ngira ibyago nsanga umugabo wanjye yicaye hariya ku rubaraza. Ni baba we. Kumwe nakumenye amazi sha. Ubwo nari meze mu mutwe se imisatsi ihagaze kubera kurwana. Yawe. Ni mpamvu mbabarire. Kandi uretse kwihagararaho rega. Nari mfite ubwoba ko njya kubona abantu abapolisi barahingutse kubera ibirahure byanyu nari nsize menye. Gusa nanjye nyine kuko umugabo yari yarirakaje aza nijoro. Narasanishije ntigeze amenya intambara yabereye iwacu. Nibyo. Nanjye mbabarira Jackie. Ukuri uretse si ikibi. Ubundi njye nawe twari inshuti nziza. Sugi. Karame. Ubu nibwo mbona ko ibyo wakoze byangiriye akamaro. Rwose byangiriye akamaro ku buryo ntatekerezaga. Wantuye umutwaro uremereye. Nahoranaga ikintu ku mutima wanjye kubera kwicarira ikinyoma. Shakire. Karame. Ni nacyo nabikoreye pe. Warakoze. Yego nafashaga nshizira ngo wari umaze kumbwira ukuntu nawe n'umugore we babuze urubyaro, ariko nawe ntiwari unezerewe. Uzi kwitegereza ni rero agenda b'inkumi nziza, ntashobora gutinyuka ngo umubwire ko ari njye wamwibyariye. Yego disi. Kubana n'umugabo si umubeshya kurerera umuvandimwe wawe kandi wirebesha. Nuko utabizi noneho. Kalisa yakundaga cyane ni rero ngo arakundaga pfubyisha. Yewe Imana nayo imbabarire ni ukuri. Oya, umuri Imana ni nyiri mbabazi. Duhaniye ibyaha byacu twashira. Byabyo. Wari warigisha uriho se? Yego disi. Kwitanira imfubyi itagira nyina ko ari ukwiyica. Ariko ubu byibura Kalisa yaratuje n'umukobwa wawe aratuza. Yewe, bombi baratuje. Ndetse bose barambabariye. Ndetse rero nashize ubungubwe. Abanye neza n'umukobwa we nta kibazo. Ni byiza cyane ni ukuri. Ibyo nari naragize ibanga ryanjye bimvune iminsi yose byarambereye umutwaro. Ubu narabuhutse meze neza nshobora kubyumva. Mbega byiza. Nk'uko uzashaka umunsi ukansohokana rero ukangurira. Sugi, uraza ukiranuke n'impinja we gusa. Ubundi tuzanywa agati gaturike. Abonye icyo kunywa rero kuko nta muntu ugomba kwicwa n'inyota muri uru rugo rwacu. Mu by'ukuri inzu twakoreye ibirori byo kuyitaha twagombaga kubikora nyine umunsi ba nyirayo bayinjiriyemo, ariko siko byagenze kubera yuko hari uwo twari tugitegereje warabije nimugoroba.
hari byari yaragiyemo kandi akunda cyane. Wa uvuze ko ntacyo twaye muzekame. Yari yaragiye kwiga umuhungu wacu dushime rwose. Dushime umuhungu wacu akunda kwiga cyane kandi rwose n'ukuva mu buto. Sha uzana bikomeze sha kwiga nyirake. Iyo ntabikunda sumba ndi he koko. Giro si twese ntitware kuba twica yano. Dushime rero mwana wacu. Ndakumva muze. Muhawe n'umusaza nubwo tubizi neza kubwabo bifitiye umunwa wo kuvuga ariko uyu munsi nyine bantumye ngo mbavugire mumakanya mbavugire ngo akabyara ngo tubwire dushime rero ndakumva bantumye ngo mubwire ngo umutima wabo wuzuye ibyishimo batabasha gusobanura kandi bakaba babikesha wowe ngo bo bwabo babye abana barindwi bamwe muri abo bana ngo bafite ibyo bigejejeho kandi babikesha dushima ngo muri abo bana barindwi kandi waje uri umwana wa munani ngo kandi ni wowe wa mbere ubicaje ahangaha bicaye muzehe Kamee wivunika rwose ariko byihorere ababyeyi banye ndabakunda cyane barabizi ariko se wowe waretse nka kugezaho ubutumwa bw'ababyeyi wa mwana we ega nuko numva buri bundi se kandi ntabishaka dushi nushaka ureye mwana wanjye aha ni iwanyu mu babyeyi bawe n'abavandimwe bawe wisanzure ayisanzure wampaye naho reka ndangize ubutumwa bw'ababyeyi ibindi ubwo ntatinze rero ngo rero baragushimira cyane nanjye ndabashimira ngo babaga mu nzu yubatswe mu myaka 40 ishize ngo rimwe na rimwe yaravaga bagahoma bikanga bakongera bagahoma bagatera uturaka bagasambura yewe ngo ntiwareba ngo bagiraga imvune nyinshi zo kurera abana babo bose ntibabashe kwiyubakira indi nshya ariko wowe dushime ngo warabubakiye nk'ubu wicaye ahantu heza ngo ntibashidikanya ko mu mudugudu wacu ari aba kabiri bafite inzu nziza ku yawe dushimye ngo barabigushimira cyane ni mama yavuze muze rero ntagaruka guca mu ijambo yego rwose ariko ureke ngiye icyo nkubwira abo babyeyi bakuntumyeho kandi bandeba reka nanjye bagutumeho ugende ubambwirire ngo bambereye ababyeyi beza nanjye nzakomeza kubabera umwana wongereho kandi uti kuba dushima atarapfuye ari umwana ngo arware bwaki ni umubyeyi wamushyize ku ibere kuba kigira inzara z'amano ni umubyeyi wamuhanduye imvunja kandi amutoza kwigirira isuku cyane kuko nyogokuru uba atarakireba neza ubwo butumwa rwose ugenda ububambe ariko se ubwo noneho niba ari ubwo harya ubwo ndirwa mbisubiramo ntibabyumvise ra hanyuma rero dushimye babyeyi nimumbabare nitabe telefone uyo yita Diego Hello babyeyi ariko ndakavuga dushimye ibibe bimwe byanyu byo nyamuneka ntundabe mu nama wa mwana Ubayiki mbwira ariko ubayiki ubayiki we wambwiye ntuntera ubwoba niko nire kurira hubitse umutwe udashaka kundeba n'ibiki n'iki mbishi byarananiye ibiki byakunaniye iyi myaka yose ishize naragerageje biranga dushi ok ngwino twicare umbwire neza numva ntazi ibyo uvuga ibyo ari byo ngutumiriza agasoda se ntakiriza iki nta kintu na kimwe nshaka ntahore ndumva nshaka kuba iruhande rwawe nkakwitegereza gusa gusa wibuke ko nkuye mu birori ubaze ko ngaruka mu kanya gato nabibonye ko mu baturanyi bawe habaye ibirori hariya si mu baturanyi banjye n'iwacu nire urumva ni mu rugo rwa wa mubyeyi muhawe umwe nakubwiye nyine wanshyize ku ibere nyogukuru akimara kuntoragura mbabare ko ngukuye mu birori n'ukuri nta kibazo wembwira ikibazo cyawe nicyo wifuza ko ngufasha ahubwo dushi guteze yombi
Mbanje kugusaba imbabazi. Imbabazi? Ndabizi narakubabaje. Nafashe icyemezo nkubutse. Niteye ku marangamutima yanjye yonyine. Nirengagiza yawe. Dushi. Abasore bariho benshi ariko nta dushima urimo. Sinkumva neza Nire. Mbwira neza rwose. Sinshobora gukunda yewe byaranze neza neza. Wowe warabishoboye Dushi. Wowe wakunze undi. Wabishoboye ute koko Dushi? Mbwira Dushi, mbwira uko wabigenje. Nire. Karama. Wowe uzi uwo uriwe kuri njye. Ubwo se koko uranshubije Dushi cyangwa urambajije? Niba utazi uriwe kuri njye rero, reka njye ubizi mbikubwire. Urumwe rukumbi, uri imfura na bucura, uri uwo ntasimbuza na rimwe mu buzima bwanjye, uri uwo nubaha kuko nubashye ibyo wansabye nkakwihorera. Ariko nubwo bavuga ngo nta muntu udasimburwa, njyewe ndabyemeye wowe muri njye ntawagusimbura ngo aze ari wowe. Noneho nawe wabaye nkanjye byarakunaniye. Umva Nire. Karame. Nsaba gusubira kwiga. Mu by'ukuri si uko nari mbikeneye cyane. Kwari uguhunga ngo ndebe kumva mpuze. Nihaye igihe cyo gukuraho ibimenyetso byose bikunyibutsa. Ariko urangwa ukomeza kuba uriwe muri Dushime. Ndagukunda bidasimburwa, abandi bose narababeshye. Dushi. Karame. Ndagukunda cyane ku buryo nananiwe gukunda undi musore. Uvuga nkumva aravuga nabi. Nkavuga ngo uyazanyuke nabi mpitempa. Undeba nkabona arandeba nabi. Kandi wenda ariyo ndoroye. Mpamagara nkumva ijwi rye sinshaka kuryumva mu matwi yanjye. Nire. Karame. Urakoze cyane. Haguruka tujyane mu birori. Nkwereke ababyeyi bandeze n'inshuti zanjye. Bamenye umukobwa nakunze bahoraga banyishyuza. Kandi nemeye kubabarira Kalisa kubwawe. Kuko nubwo yangiriye nabi, yagiriye neza umukobwa nakunze. Urakoze mukunzi. Muri iki gice cya gatatu cy'umukino mwarampemukiye wanditswe na Kubwimana Serafina, mwumvisemo Kalisa mwakinewe na Ndabananiye Jean d'Or Akuruwa, Jacqueline mwakinewe na Mugeni Eme, Ubaruta mwakinewe na Mukeshimana Jeannette, Ni Mwiza mwakinewe na Nyirarukundo Beatrice, Muzehe Camille mwakinewe na Niyitegeka Graciane, Muhawe mwakinewe na Gasibere Antoinette, Sugira mwakinewe na Karangwa Liliane, Penina mwakinewe na Mukamusoni Josephine, Nirere mwakinewe na Maria Olive.